Ndabashimiye nyakubahwa perezida w'abadepite, nyakubahwa abavisi ba nyakubahwa abadepite, nyakubahwa sipika. Tubashimiye umwanya muduhaye kugira ngo tubagezeho raporo ya komisiyo, kubasuzuma ku mushinga w'itegeko rigena imitunganyirize n'imikorere y'imiryango ishingiye ku myemerere. Uyu mushinga w'itegeko wemerejwe ishingiro mu nama y'inteko rusange y'umutwe w'abadepite yo ku itariki ya 25 z'ukwezi kwa gatandatu 2018, nyuma kohereza muri komisiyo ya politiki uburinganire n'ubwuzuzanye bw'abagore n'abagabo mu iterambere ry'igihugu kugira ngo iwusuzume. Imitunganyirize n'imikorere y'imiryango ishingiye ku idini ubusanzwe byagengwaga n'itegeko nomero 6/2012 ryo kuwa 17 ukwezi kwa 2012 rigena imitunganyirize n'imikorere by'imiryango ishingiye ku idini. Umushinga w'itegeko wateguwe hagamijwe kunoza imikorere y'imiryango ishingiye ku myemerere kubera ko hari ibyuho byagaragaraga muri itegeko ryari risanzwe. Nyakubahwa perezida w'umutwe w'abadepite, nyakubahwa visi perezida, nyakubahwa abadepite, mu gusuzuma umushinga w'itegeko muri komisiyo hitabwa ibitekerezo byatanzwe n'abahagarariye imiryango ishingiye ku myemerere ndetse harimo n'abavoka. Tukaba tubashimira umwanya wabo ubwigomwe kugira ngo baze gutanga ibitekerezo muri komisiyo byadufashije kunoza neza uyu mushinga w'itegeko. Mu gusuzuma uyu mushinga w'itegeko muri komisiyo hari ingingo zandikijwe mu ireme no mu myandikire, ingingo zitandukanye twavugamo ingingo ya 5 n'ingingo ya 40. Hari ingingo z'umushinga w'itegeko zahujwe kubera ko ibitekerezo bizikubiyemo byagaragara ko ari bimwe, bikaba ngombwa kugira ngo izo ngingo tuzihuze. Ibyo twatanga urugero mu ngingo ya 10 no mu ngingo ya 11. Hari ingingo nshya zongewemo kubera ko ibitekerezo bizikubiyemo byari ngombwa ku bigaragara muri umushinga w'itegeko. Nanone twatanga ingingo ebyiri, ingingo ya 26 n'ingingo ya 43. Nyakubahwa perezida w'umutwe w'abadepite, nyakubahwa visi perezida w'abadepite, nyuma yo gusuzuma muri komisiyo umushinga w'itegeko ukuyemo ibitekerezo by'ingenzi byinshi bitandukanye, ariko twavugamo bimwe muri byo. Icya mbere ni uko n'umuryango impuzamiryango ihuriro mpuzamiryango cyangwa minisiteriya igomba kugira amategeko shingiro kandi akaba ariyo abigenga. Amategeko shingiro ntagomba kunyuranya n'ibiteganywa n'andi mategeko. Ikindi kintu cya mbere twumva ko ari ngombwa ko uru rwego rwavuze aha ngaha bagomba kugira amategeko shingiro abigenga. Icya kabiri, umuryango impuzamuryango ihuriro mpuzamiryango cyangwa minisiteriya rishaka gutangira ibikorwa byabo bigomba kubanza gusaba no guhabwa ubuzima gatozi. Urwego nirwo rushinzwe gutanga ubuzima gatozi ku muryango mpuzamiryango ihuriro mpuzamiryango cyangwa minisiteriya no gukurikirana imikorere yabyo. Harimo igitekerezo kivuga ko umuryango mpuzamiryango ihuriro ry'impuzamiryango cyangwa minisiteriya bishobora kugirana ubufatanye n'inzego za leta mu bikorwa bigamije iterambere. Ikindi ni uko umwigisha ku rwego rw'umuryango bifite izindi zikurikiye agomba kuba zizikuriye agomba kuba afite impamyabumenyi ya kaminuza muyobokamana cyangwa indi mpamyabumenyi ya kaminuza hiyongereyeho impamyabushobozi yemewe mu byerekeye iyobokamana yatanzwe n'ishuri ryemewe. Harimo igitekerezo cy'uko
mu nyungu z'umuryango impuzamiryango ihuriro ry'impuzamiryango cyangwa minisiteriya urwego rushobora guhagarika by'agateganyo cyangwa gukuraho umwe cyangwa benshi mu bayobozi babyo igihe bigaragaye ko inzego zabyo zananiwe kubafatira ibyemezo ruriya rwego tuvuga rwabaye defini mu ngingo ya kabiri ufite RGB buri muryango impuzamiryango ihuriro impuzamiryango cyangwa minisiteriya bigomba kugira urwego rushinzwe gukemura amakimbirane bivuze ko amakimbirane agenda akagaragara hirya no hino azagenda akemurwa n'inzego ubwabyo ariko n'igihe bidashobotse ruriya rwego twakomeje kuvuga rufite inshingano yo gukurikirana no gukemura amakimbirane igihe rwiye twabajwe umuryango impuzamuryango ihuriro impuzamiryango cyangwa minisiteriya risanzwe rifite ubuzima gatozi bigomba guhuza imikorere yabyo n'amategeko abigenga n'iri tegeko bikayishyikiriza urwego mu gihe kitarenze amezi 12 uhereye ku munsi iri tegeko ritangaje mu gazeti ya repubulika y'u rwanda nanone kandi urwego rwo guhuza amategeko shingiro y'umuryango impuzamiryango ihuriro cyangwa minisiteriya n'iri tegeko abasaga impamyabumenyi bahawe igihe kingana n'imyaka 5 uhereye ku munsi w'itegeko ritangaje mu gazeti ya leta ya repubulika y'u rwanda kugira ngo ibyo bikozwe nyakubahwa perezida umutwe w'abadepite banakubaha visi perezida banakubaha abadepite uyu mushinga w'itegeko rigenga imitunganyirize n'imikorere y'imiryango ishingiye ku myemerere ugizwe n'ingingo 50 zikubiye mu mitwe 10 tukaba turashimira nyakubahwa perezida uyu mwanya muduhaye kugira ngo tubagezeho iyo raporo kandi ko tunasaba ko yakwakirwa murakoze murakoze nyakubahwa perezida wa komisiyo ku iyo raporo mutugejejeho abadepite rero batanu bahisemo ijambo depite bibiri depite buri kane depite nyamukundo depite buse na depite nikuze ijambo rya depite mutuku murakoze nyakubahwa sipika ku ijambo kwasubika zo mu raporo ari byo nagiye mpana byo ngo byagerurije bavuga ko perezida komisiyo yaza kudusobanura neza ubundi ibyerekeye imyemerere ntabwo ari nk'akademika baravuga rero ko umuntu agomba kugira karifikasiyo akademike muri byo ntibibashije cyane cyane ko dufite imyemerere itandukanye y'amadini ariho n'ayatandukanye ndetse bivuze yuko buri dini cyangwa itorero rizajya rigira kaminuza yabyo izakora mu porogaramu ahwanye n'imyemerere yabyo bakabyigisha cyangwa se bivuze yuko hazaba ibigo byemewe byigisha ibyo byobokamana noneho abantu bose bakabikurikiza nagira ngo kubisobanurira sitandarizashoni bizaba kuko byanduye kubyumva kuko ubundi mu by'ukuri imyemerere ababyigisha bavuga ko ari iyerekwa ko babyumva cyangwa se babibwiye n'imana ubwo rero tuzabyara akademike n'ubagabinguhe gatoya ikindi cyane nk'umwanya kwa sipika aho bavuga yuko umuntu uje gusaba icyemezo ku karere azagomba kuba afite inyubako kandi ndetse ko inyubako zishyirwaho n'abazubakwa n'abakirisitu cyangwa se abayoboke ntabayoboke gukora saba kizwi rwose ntabayoboke rero batanga amafaranga yo gushyira inyubako ese utarabona iyo nyubako yayigura he ndetse tugiye kwifatanya nk'umushinga wa bizinesi aho umuntu agomba kugira igishoro cya kapitali noneho yamara kubyuzuza afite iyo kapitali akabona guhamagara abayoboke kugira ngo nabyo baze kubidusobanurira tubyumve murakoze ijambo rya mituweli raporo nshimiye ko wasubika ko muhaye ijambo raporo ndayishima ariko ifite ibitekerezo bitatu nashobora gutanga no kunasobanuza icya mbere ni ikijyanye n'inyito y'umushinga aho umuryango ushingiye ku idini wasimbuwe umuryango ushingiye ku myemerere ngira ngo wenda badusobanuye ariko babisubiramo bakadusobanurira neza itandukaniro imyemerere yo buri wese agira ibyo yemera ariko wenda bidashingiye ku idini numvaga iyi nyito ishingiye ku idini ariyo ya
kuvuga umuryango mu by'ukuri kuko imyemerere ushobora kubabendera n'ibindi bidafite aho bihuriye n'idini. Icya kabiri ni ikijyanye n'iyi myaka itanu kubwanjye njye numva ari myinshi kuzategereza imyaka itanu ngo byakorwaga mu buryo wenda ababirebera ku ruhande baba babona ko bidakwiye. Numvaga iyi myaka idakwiye kugera kuko muri ya mate baba nuko baba bishyize hamwe buriya uwo muhamagaro ugera ku muntu udafite ubumenyi ushobora kugera no ku wawe ufite no ku bafite ubwo bumenyi. Umuhamagaro rero ntabwo ugira limiti ugira aho ugarukira. Uyu munsi wenda waba uri ku bantu badafite ubwo bumenyi ariko umuhamagaro ushobora no kujya ku wawe ufite. Ibyo rero bituma ntemeranya n'uko twe dukwiye kuba dutegereza iyi myaka itanu yose kugira ngo ubumenyi buzakure bubone kuko iriya pibulike ubwirwa ni abanyarwanda kandi ntekereza ko abanyarwanda bakeneye ibirenze umuhamagaro gusa n'ubumenyi nabwo n'ubumenyi nabwo ni umuhamagaro. Ndagira ngo wenda bagire icyo babitubwiraho. Hari ikindi kitagaragaye ku gipaka kuri uyu mushinga ni ikijyanye n'imisanzu isabwa. Imisanzu isabwa abayoboke baya imiryango ishingiye ku idini ukabona ari nk'ikusanya misanzu bisa nk'aho ijyana na buri teraniro. Ubundi ntako ibyakabaye bari mu gihugu gikize abantu bafite ibyo batanga ubundi abantu bafite byinshi hari ukuntu basaranganya n'abafite bikeya ariko mu gihugu cy'u Rwanda abantu bafite inkamu iciriritse abantu bagahora basa nk'aho basabwa buri materaniro bagomba gufata amafaranga mu mifuka yabo batanafite bakayashyiramo. Ntekereza ko abantu bari bakwiye kubitekerezaho ku buryo ibi nabyo bigira uko bibarekuye. Niba ari ishyirahamwe bagiyemo ikaba ari pari ari pari bashyiramo tukavuga ati ntaya ngaya ariko buri munsi uko asohora hari n'ubwo rwose ubona umuntu aho yavanye kukubwiye ko azi ko imana hari akeneye cyane. Njye ntabwo nari nzi ko imana ikeneye amafaranga cyane ariko akaba yagomwa n'umwana w'igikombe cy'amata yari kumuha akayatwara muri cyacu agatura. Iyo mwana rero irambabaza cyane kuko mbona ari nk'aho utwaye iki cyari gutunga umwana ikaba kigiye guhabwa umwana niba ariyo bihabwa niba bihabwa uyoboye iteraniro ntabwo mwiza. Ariko ukuntu bikorwamo ushobora kubona usanzwe ubirebera kure ntacyo bitwaye ariko ubundi wabireba ubyitegereje neza ugasanga biragitwaye. Sinzi niba perezida ubwo bitangiwe impaka yenda icyo yabitubwiraho ariko ni ikibazo njye nayo nzi nifuzaga ko cyakemukira muri iri tegeko ibintu bikabarekire bakavuga bati umukristu wese azajya atanga wenda ijana cyangwa uko mituweli tumaze kubivuga akaba ari franka twatumize ariko ibintu byo guhora baka abakristu bakaguha bazi ko bahaye imana kandi bagomba abana babo n'imiryango yabo kugira ngo ibintu bikwiye kuba twagira icyo tubivuga. Ndabashimiye. Murakoze nyakubahwa perezida ko wamuha ijambo. Nyakubahwa perezida ndabona iri tegeko uri kubwira buri tegeko ry'imiryango ishingiye ku byemerere saba bemera iki abemera iki kugira ngo uvuge yuko wemera ugomba kubanza ugatangaza ibyo wemeje. Hari umwanya wigeze batanga muri iri tegeko baravugaga yuko abantu bavuga ibyo bemera babigaragaze babigaragariza abantu kuko nawe ubundi umuntu azarota bayemera arembera ikize cyari cya kabiri nyakubahwa perezida. Iyo myemerere ibyo bavuga abo bantu bose konsitisiyo bafite ni imwe yaba abakristu bemera bibiri abayisilamu bakemera korowani umuntu akava ku igitabo ari kimwe umuntu akicara hariwe agasoma umurongo arembera ibyiri abishingiye ku ki kuko ako kajagari turimo dushyiramo ko buri wese asaba umurongo ugahinduka inzira yose. Niyo mpamvu tubona n'ubwo iki gihugu barimo bubaka amazu abantu barimo bashyira amafaranga kugira ngo bashyire mu bintu bibatunga bakajya bashyira mu bintu byo kugira ngo bibemere bajye kugira ngo uzajye mu mihanda muri ibisengero zirimo zubaka uruzigara n'amafaranga ari makeya. Ako kajagari turimo twemera ngo baremera baremera hari bibiliya harimo uruhande n'ibitabo bitagatifu harimo n'umuntu wese noneho yiyemye depuretasiyo
kubera ngo ntujye ubukemera abajyaneya yahagaze afunge afungura ibintu arifungura aza ashingiye mu kigo ntekereza yuko iyo myemerere ku imana irimo ari imwe abandi bakabona inzira nziza zo kujya kuyendera arabona rimwe ntekereza twarafunguye cyane twarafunguye cyane tujya gukora dusubiriza abantu ngo baremera badafite n'icyo bemera kuko ntibanacyumva n'imana ntibayumva ndetse abantu barimo baranga no kugera ku nazi y'ibyenda z'igishoboka abana n'umva abo bantu baba ngo hari ibintu by'abatutsi hejuru yaza rero binjira muri sego yabo bagomba kubona bishyashya ntabwo ba perezida ni ibisobanuro ku perezida komisiyo yabaye ntabyumvise baragerageje ariko byagombye kuba tukabitekerezaho neza kuko ubu gufungura kurimo kuratera akajagari mu nzego zose murakoze murakoze nyakubahwa perezida ufite kumva ijambo ndashimira komisiyo ndashimira n'itegeko muri iyi raporo mu bijyanye n'imiyoborere myiza mu madini twavuga nko gukorera mu mucyo amadini bigaragara yuko gukorera mu mucyo ukiri kure baransobanurira uko iri tegeko rizabikemura akaba gucunga neza umutungo w'abayoboke babo bagenzi bange babivuze ko bakusanya amafaranga y'abaturage atari make ariko imicungire yayo kenshi usanga ari amafaranga agenda akikoresherezwa n'abayobozi babo b'amadini ugasanga abayoboke babo batabafasha mu kwiteza imbere ikindi ni uburyo abayobozi bo mu madini bajyamo byari bikwiye ko habamo na demokarasi mu rwego rw'ibiribwa bw'amadini abantu bakajya batorwa n'abemera n'abayoboke babo bose atari agatsiko k'abantu kajya hari akagashyiraho abayobozi ibyo nabyo bari bubisobanurire ariko nkabanza nibaza inshingano yaba yahawe arajibi kugira ngo irusheho gushyira imbaraga mu kugenzura amadini kuko amadini akora agira imikorere itari myiza ngira ngo n'ubugenzuzi nabwo bwari bukwiye gushyirwamo imbaraga murasobanurire niba ari inshingano yahawe arajibi mu bijyanye no kugenzura amadini ariko bikazatangirwa n'uburyo n'abakozi bahagije ubundi agace ka munani n'agace ka cyenda karasa nk'aho kumara impungenge binanyuranye n'ibyo perezida wa komisiyo yakomeje kudusobanurira yavugaga ko ngo ari ibya ryangombe ari ababemera shitani mbese icyo umuntu azaba yemera cyose ngo apfa kuzaza adahungabanya umudendezo kuko yasubije ntabwo umubeshyira ariko agace ka cyenda harazamo na ka munani harazamo ikintu kijyanye n'iyobokamana rero nibwiraga yuko imyemerere tuvuga muri uyu mushinga w'itegeko ari imana imana abanyarwanda bemera imana ntabwo twemera ibindi ntabwo twemera izuba ntabwo twemera inyanja ntabwo twemera twemera imana aka gace rero ka munani na ka cyenda kavuga umwigisha n'umubwiriza nibyo byonyine bivuga robiye fonde y'iri tegeko nkagira ngo rero wenda bansobanurire ukuntu aka gace ka munani na ka cyenda babihuza n'inyito y'umushinga bakabihuza n'ibindi bisobanuro byagaragaye mu by'ukuri ntabwo n'umuryango ushingiye ku myemerere icyo bivuze baragusobanurira umuryango bakakubwira ngo ni umuryango ushingiye ku myemerere ariko ntibakubwire umuryango ushingiye ku myemerere iyo myemerere ni iyihe abahamagara uwamugane hari n'igihe bazihamagara tugiye ngo bahamagare wabibwirwa n'igise ko udashobora kubicika ingabo uzabimenya nagira ngo bamburize gusa iyobokamana ijemo niba iramutse ijemo mu ntangiriro tutabona icyerekezo nanjye ngatuza murakoze noneho twajya ku gace ka munani baravuga ngo umubwiriza umubwiriza ni umuntu uhabwa inshingano n'umwigisha zo kwigisha
abayoboke ibijyanye n'iyobokamana. Aha naho nagezeho akabazo kuko abayoboke iyo babayoboye boke nyine baba babayeho, ariko ikijya kigaragara ni uko abitwa ababwiriza bakunda guprofita aho abantu bateranye batari n'abayoboke, mu biriyo, mu makwe, mu biki. Iyo babwirije cyangwa iyo batanze inyigisho icyo gihe baba atari ababwiriza. Ni ukuvuga ngo iyi definition wenda twareba ukuntu tuyihindura, ariko iyo yigishije batari abayoboke abatakiriwe umubwiriza ntabwo tujya tubibona kenshi. Ijambo ni ingenzi cyose. Murakoze nyakubahwa Perezida Kagame ijambo. Ni kuri ibisobanuro by'amagambo nagira ngo numve ishingiye ku bisobanuro bagiye baduha. Reba rero icyo umuryango ushingiye ku myemerere. Niba reba amagambo. Abashinze umuryango we wose aba ari amagambo. Nk'uyamwigisha nawe aba ari amagambo. Tumenye byibura amagambo. Muri ibyo byose rero iyo muri buri wese ni umunyamakuru profesa mwigisha ishaka igihe kugira ngo imyemerere kugaragaza imyemerere yabo hamwe n'abantu bazajya bigisha bashingiye ku byo bemera, nta wundi ni asosiyasiyo binjiza imbere cyangwa koperative kandi n'ingamba zabo zimwe na zimwe zizagenda zigaragara muri ako gikorwa. Ubwo rero natanga urugero tubigire n'abandi mu buryo bwa nibura ko bariya bagize cumi na babiri bakoreshejwe ku bitisi ntabwo bari baragiye mu mashuri imbaraga so harimo imyigire y'uburyo ntabwo imbaraga zigenze akademiki ibyo ntabwo twagaragaje gukora igisigo cy'amurayi amateka kuko rero za akademiki umuntu agomba kuba yarize ahubwo abandi bize niho bajyaga bakajya babihindura bagatanga imiterere ngo bajyanye akademiki interpretation sinabwo n'ibindi aba ni batiza bakubwira tutari byo Yesu yavuze akaba ari ibindi saba sinibwira rwose ko ari byo twagendaho bitavuze yuko nabize batabikora batabikora bikwiye gukorwa, ariko nyine bivuga ko ibya academic qualifications rwose ibisobanuro ntabwo byanyuze.